kaburi gicheri cyo kugurisa bune turabiratugo Nyirabari Jacqueline numwe mu barwaza twasanze barwarije abavandimwe babo mu bitaro bikuru bya Ruhengeri Nyirabari waturutse mu karere ka Rubavu kimwe na bagenzi be bavuga ko hari ubwo babura ibyo kurya ndetse nabo barwaje ndetse ugasanga babura n'ibikoresho by'isuku kuko baturuka kure bituma babasura batabasha kubageraho uko bikwiye turabiburaga tukaburi gukoresha n'isabune no kuri toilette tukabura ngicyo twajyanayo nibyo kujya kubera abatugemurira baturuka kure kandi bakeneye naho byabuze iyo kabuze natwe ndabwo twokwingunga uretse ko tutegerezaga mu ijuru bakabura batugerera neza kirageraga tukabura nk'amazi yo kunywa hakaba n'igihe tubuze ibiryo tukabibona ariko bitugoye twamaze nko gusonga uragutya iyo dufite nk'imyenda yanduye tukabura igiceri cyo kugura isabune biratugora kubona umuntu yamesa ruka ateze gutira undi wagasaguye ngo kuba ibitaro bikuru bya Ruhengeri biganwa n'abarwayi benshi baturutse hirya no hino mu gihugu nibyo bituma ngo n'umubare w'abarwayi baza nta bushobozi bafite usanga uwo mubare wiyongera nk'uko bivugwa na Christine Murekatete uhagarariye service sociale muri ibi bitaro kugira abantu baza bose ari umukene wamutuma n'umuti wa 200 akawubura akamara nk'ukwezi hano ubona nta muntu wawe umugeraho ari umuntu ubabaye uraho ngaho mu rwego rwo kugoboka bamwe mu barwariye muri ibi bitaro abanyeshuri biga muri Wisdom School bahaye imyambara babarwayi ndetse n'ibikoresho by'isuku kuko we uryo karyama umeze neza nta kibazo ufite ntabwo tuba twirangije ko ndetse n'ahandi twaricaye ko duhora twigishwa mu rusengero buri gihe kumva bakugira inama ngo ukore ikintu biga ku isomo ry'ububabare se turavuga se niki cyakorwa kandi muri abo ngabo icyo umutima wawe wagushoboza kuba ufite cyangwa ko watanga cyageraho kandi Imana burya akantu gatoya niko kagwesha umugisha turabizi nubwo twebwe dufite ibidutunze ariko turabizi ko hari n'abandi ku ruhande badafite ikibatunze noneho turavuga ati kadukusanye byose tubishyire hamwe turebe niba nabo bakomeza kubaho bakabona ubuzima kuri ndu wa Yezu Elia umuyobozi wa Wisdom School yahamirije ibitangazamakuru byacu ko iki gitekereza aba banyeshuri bagize bakigize ubwabo babishyigikiwemo n'ababyeyi babo abana ubwabo kuva umwaka amashuri watangira abari basanzwe barambaje bati twiteguye gukora igikorwa iki rero ntabwo ari twe twababwiye ngo babikore ahubwo ibintu barabizanye babivanye iwabo ababa mu kigo barabyiteguye n'abatahe muhira barabyitegura barabizana uyu munsi rero baje kubitanga nk'uko babigambiriye kandi nkaba mbishima cyane ngashimira abana ngashimira n'ababyeyi nshimira abana cyane cyane yuko umwana atanga buri gihe icyo umuhaye iyo ntacyo umuhaye ntacyo aguha uyu ni umwaka wa kane abanyeshuri biga muri Wisdom School bagoboka abarwayi barwariye muri ibi bitaro ndetse n'abandi hirya no hino mu gihugu kuri ubu ibi bikoresho aba banyeshuri bahaye aba barwayi byatwaye arenga miliyoni 1,356,000 by'amafaranga y'u Rwanda Umuhoza Honore Flash TV mu bitaro bikuru bya Ruhengeri ho mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.